abantu musenga ngaha kuri maisha mugira ikintu muvuga nabonye mukunda kureba ibigano by'indaya muve mu ibyo bintu tujye mu bintu by'Uwiteka uramburanye urinde kora kizisenge zose uri kubona aha ngaha zikwiye kuba ziri impande tubari nongera nitsa ku uyu muntu Scovia ibintu byose wakoze bitangaza bukuru atangiye gushima ako iki cyo kugira ngo uharasinga umuntu uri kogoga ibihugu hanze nemvusha rero bavuga ngo ufite n'ukuntu ngo ufite ngo ibintu bya gisirikare muri wowe ngo nabantu ngo uri kimiryango respect ndagwa n'amasari ngende kurutu nta n'ikintu kimwe ngira ariko byuvuga ikintu muri bira aravuga ngo umuntu ntagatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo y'Uwiteka amen awamfura mu minsi ya nyuma abantu bazajya bavuga izina ry'Uwiteka babeshya niba mu mitangarukira ba bantu bavuga ngo urumva ibintu rugaje wandi yakoraga ntago byari byiza kora ko afite abandi bari ngo ni mutavuga n'amabuye azavuga urakoze cyane subira inyuma rero wishaka kogeza ntago ndi kogeza hanga si match igiye bati bakaca avuga ngo akageje ha gisenyi yabaga ari ku mwana rugaje gaje kumusengera za gisenyi ntago bigiye by'ubupfumu n'ibiki tagiye mbyumva mu makuru ibi nta muntu asangaga bikubwira bitewe nuko ikiganiro bati makaca yakoze urumva ndakubwira ikintu cyagiteye urumva ngo kujye gusengera ahantu ngo buriye ngo bitarugagera muhaye ngo amadolari ngo 300 aramwemerera icyo gihe urakoze cyane bati makaca mumereza ijana ruganyire kuvuga uko nguko nta nubwunzi mbivuge kuko ndaje nkurekura umuriro mu kanya nawe uyu rugajya makuru amaze kumenya Yes, reka nongere mbasuze ndetse mbifuriza gukomeza kubwaho neza mu muri mudukurikiranye. Umunsi ku munsi babwira ngo turakuna kandi dukunda n'ibitekerezo mutugezaho mutubwira yuko mukunda ibiganiro byacu. Tubagezaho umunsi ku munsi kuri Maisha Entertainment aho natwe tubabwira ngo mukomeze mu buburize ndetse muhaye muronke mu byo mukora byose kubera ko Imana ibikidutije imbaraga ndetse n'ubwenge wo kugira ngo tube tukiriho. Ngira itwa Muhire Jason. Komeje kujya mu bana n'ibiganiro bitandukanye tubageze hano kuri Maisha Entertainment aho uyu munsi turi kumwe na Kavu Kavukire Nyamirambo Kavu ndashaka kugira ngo tuvuge mu ijwi rituje cyane kubera ko maze iminsi ntameze neza ndarwaye ntago ari fresh yego abantu bankunda hanga kuri Maisha Entertainment bakurebira icyoroshye bande bijisho ryiza kubera ko ntago meze neza muno minsi nagize ikibazo cy'uko nyine kubera ko niwe ari kuvuga cyane wari umuhogo nagize ukuntu nyine umwuka wanjye ahanga gukurya njene ziba nyinshi byataye maze n'imisi n'ara ariko mana aga rero gusa muri imisi sige n'uvano benshi barwaye ibintu by'amanjine oya ni ibintu by'imigati maze iminsi ndya kubera ko nari narabivuye ku byatubaga mba munene ariko nari ngoje imisi yo mu buri wanjye ntaho byakira fresh ariko nyine no kubera ko nyine ubuzima no buzima uyu munsi dutegura iki utuzaniye kano kanya oya ikintu navuga aka kanya ndabanza nshimira abantu bose badasiba kunyereka urukundo ahanga kuri Maisha Entertainment sibyo umuryango mugani ifite ahangaha wakavukire udasiba no kunkebura umbwira ati umusatsi warabyumvisha babyitsaho oya reka tujye tubivugaho n'ibintu byiza kubera ko wabambonye bagashaka kugira ngo ayevugo kandi bakunda umuntu wabo ndagira ngo makingurukire mbere ko ibyo mwambwiye nabyumvishe ndacyari kubyigaho nubwo biri gusaba kugira nanjye mbe mu isura nshyashya y'umusirimu wundi kundi kuntu kandi n'ubuzima bwiza muri kuma ntago nabumenyere ngiye yarabizi life yanjye igihe kirekire ni street ni ibintu byinshi kandi no guhinduka ni byiza ndashaka kugira ngo rero umunsi ugiye kwinjira mu gisata kimeze nkaho nafite n'ikimana yego tugiye kujya mu gisata cy'Imana ngira ikintu mbivugaho sorry numva ngira ikintu mvugaho no no umunsi waza gushyuhara ko umuntu udashyushye ufite aka breaking news ufite aka breaking news iyo maze ukamenya abisaba kujya nyine mbanze nze ndekuremo gakenya ariko so nanjye nabwiye ngiye inkuru nayimenye nuko uri umuntu uri murange ndiyo niyo nabandwaye nkavuga reka nze nyine mbanze mbarekurira niyo mpamvu nshaka kugira ngo dutangire twuba ijambo ry'Uwiteka urumva tunagenda mu mirongo migari urumva urusengero kwiye kuba rwubatsemo cyangwa se tunubaha bya bindi by'abandi bakora mu bya na gospel cyangwa se imiririmbire cyangwa se imisengere bagenderaho bubaha kugira ngo none ntangire nze muri wa mujyo kugira ngo ndekore n'ama breaking news yanjye yego reka dufate umwe dusenge data twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe bwa mbwabuze ibyo ushaka mu isi nk'uko mu ijuru
mbabare icumi byanjye nkuko mfite nanjye nababariye ntumane mu binyoshya ndinde mubi kubera kuri Imana ishobora byose undinde umwanzi Satani ibi byose yangushamo by'amahano ikiganiro kiyobore n'abavandimwe turi kumwangaha uduha umugisha n'abapasiteri aho bari hose ibyo ngiye kuvuga biba ari bibubakaho kugira ngo bidusenye mu izina rya Yesu Kristo mbisabye nize mu izina rya Yesu amen urasetse muhi wiseka nokuri ntago nsetse nsengiye iki kiganiro kubera ko ibi ngiye kuvuga urumva yego ni ibintu bikomeye urasetse bro ntago nsetse oya ntago ngiye mubwira ibi ngibi uzi impamvu se nkoze iki kiganiro urabona nyine iyo bigeze mu rusengero sibyo hari ukuntu ngiye nyaca ku ruhande nkigira nkaho ntashaka kugenda ijandika imwe ibi bintu ejo bundi mwabonye ko ibintu bya gahongayire naciye ku ruhande ndagenda sinabwira ibintu byinshi bera ko bavugaga amakuru numva nyine ibintu birimo hari ahantu umva byo gukegetwa basabe ibintu bindi miryango nca ku ruhande ndagenda hari amakuru nyine arimo hari ahantu abonye mvuga ukuntu nyine kurinya sobanura nsanga hari n'ibindi bintu byageze muri ribu mbura ukuntu mbisobanura kandi atari nasaba ndavugana ahubwo reka Imana tubashe ko twabikemura kubera yuko twese tuyoborwa nayo kandi dushaka n'umutekano mwiza muri Rwanda atari kugira ngo tuzame idugararo nanashimye imirongo migari y'igihugu yego kubera ko batwigisha kugira ngo dufate iya mbere kugira ngo dukontrole nyine tuba ba mbere mu kuba twafata imyanzuro myiza kugira ngo uzaze kudufatira imyanzuro urumva rero iki kintu mba nshaka kwirinda abantu mu nkundo ugiye kuvuga muri kubyumva babyumvise cyane ntimugatumye nyine nkora amahano ngo ndengere umunsi nshaka kugira ngo yego zamuke tuganire ku kintu cy'ingenzi ahangaha nabonye cyabaye nkaho ari ikintu kitari fresh cyane kubera yuko naje gusangamo abantu batari babandi bo mu mana cyane gutsanga n'abantu bo muri showbiz bari mwahangaha barimo naho bagiye kudobye ndashaka kugira ngo rero ninjire mwahangaha ukiremo mucyo ibirondo ryivanze n'ibisamba nkuremo yego se ntago iyo jamwarisha ari bibi ubirondo ariko nibyo nese ko bavuga ko nyine byivanze n'ubundi bajya bavuga ko byivanze n'ubundi niyo mpamvu nshaka kugira tuvuge ko bifite icyo bisobanuye ibyo bintu yego kuri ibintu bya rugagi pastor rugagi yego tuvuge no kuri bya umunyamakuru wijanditse buri kimwe cyose uvuga atagera tegwa bitewe nuko ari nandi magambo avuga yuko family ukuntu bakumira niyo yakora iki hari ukuntu mundebe ijisho ryiza ntimunyumve nabi ndashaka kugira mbanze nshimire umuntu witwa wese yuko akora itangazamakuru mu Rwanda ku ruhande rumwe yuko arakora neza uri kora nabi wese mbwire ngo yinenge iki kintu mbanze nkivuge nongere nze no kuri koto y'umuntu uzi ko akora umurimo w'Uwiteka kandi ashaka kugira ngo abantu bamugandukire bamenye ukuri k'Uwiteka n'urusengero rwe barwane kubera yuko ibyo ari kwigisha ari ubutumwa bwiza bandebe ijisho ryiza ntimundebe nabi ubwo ndi kubwira abantu mwese mufite kwizera muri mwebwe gushikamye mundebe ijisho ryiza ariko nibuze kubikora nabi wigaye kubera ko ibi ntago ari sawa ndashaka kugira ngo rero nyinjizemo hari ahantu mereze nk'aka introduction keza nk'umunyamakuru nawe dusanzwe iminsi dukora nangaha ntabwo nshaka kujya nijirimbi cyane amagambo nkure kuri nyine dukomeze kugendera break news nyinshi yawe yego mu minsi yashize twagiye kumva inkuru mu matwi yacu tukumva yuko uwitwa Scovia yaje kuvuga mwizina cyangwa se yaje kwegera uwitwa Bishop Rugagi yego inosa avuga yuko babaje cyangwa se bitangaje kuba uyu Rugagi yagendera mu modoka ya miliyoni hafi zikaba 280 ariko akaba afite umunsi urusengero rutari kuri sande cyangwa se rutujuje ibyangombwa nk'uko ubuyobozi buhora bubitubwira cyangwa se nk'uko twagiye twumva ko hari insengero zagiye zisengwa bitewe n'uko zitujuje ibisabwa urakoze cyane muhire ndashaka kugira ngo abantu bose mukurikira Maisha Entertainment iyo nzamuye akaboko nyine bahitambwiye ati ubu harahiye haragiye haragombaye yego ndashaka kugira ngo nkazamure mw'uburyo ndashaka kugira ngo mbanze nitse ku muntu bita Scovia uyu nguyu kubera yuko nitujya gufata bari pota beza reporting amakuru ushaka kugira ngo utange igisobanuro cy'abantu bamenye icyo bita itangazamakuru uyu nawe namushyira ku gisate cyo nkumva ko ibyo arimo arakora ibyo vuga ni wowe uri kubona yuko urusengero rwa Rugagi bavuga ko rutujuje ibisabwa kandi urumva impamvu babitekereje wowe ntabwo wajya muri deep story ngo umenye amakuru uri kumva amafaranga zawe za miliyari bavuga imodoka insengero ntabwo uri kumva ko bisa neza ndashaka kujya nkugarukire mwuyu mujyo sibyo ndakumva cyane ngende kavukire nyamirambo sinje kugira ngo nje gushyira ibintu by'umurongo anga se nkuvuge ngo uyu nguyu ni umubi cyase ni mwiza ahubwo nuko nje kugira ababwira amakuru amwe ibintu mutazi twagiye n'ujyumva bigeze mwibyo ngibyo ukumva urumva nyine haje Moscovi sibyo araje aravuza ati byagenze gukena gutya Rugagi nawe akoze ikiganiro cyase baramaje kuri akuntu aravuza turabizi neza ko wakimo kiganiro akoze ariko urabizi neza yuko
ibintu nabihaye gutya ni gutya bimeze koko urabizi neza akavumugira ryo kutaya akitsaho ku ngo mwijuri iki niki ngo unubanza kugira gutya so byumvise se nabyumvise kubera ko nyine ntago ari kubona kari kumwakira neza ntago ari kugiye mu ishura nziza ndiye numvaga ari ibintu bisanzweho ngaho ariko nkimara kumenya ko harimo n'imyigi y'abastari namaje gukura makuru nkamenya ko harimo n'abastari nkahita numva ya showbiz nyarwanda ageze mu rusengero aho kavukira mita amazi nkabanza ngatega amatwi yego niba namaze gutega amatwi nkamenya yuko Scove uri kuvuga ibyo ngibyo afite ingingo agenderaho ngomba guhita nza nkamenya amakuru natohoje rero nge nkaza nkababwira abantu nta numwaza ngababwira ahangaha biragoye abantu benshi kujya mujyo w'Imana ugashaka kujya bajya ahantu hasa neza kandi nahanga mujyo w'Imana niba hajemo n'abantu basenga kuri akuntu twabonye amakuru aragenda asenyuka akaza mu rya mugimiryane by'inyiryane tugenda tubona bamwe mu bantu bakora umugabo w'iteka cyangwa se kuko ngira ngo barahemba se bahemba se buriya abakozi b'Imana se barabakora ivuga butumwa yego barahembwa oya tujya twumva yuko nyine iyo bageze mu rusengero nyine amaze kubwiriza ngo hazaho ngo akanya kuko wa nyine ngo agomba guturira nyine ngo umukozi w'Imana kugira ngo abone ngo ayo gutega bayita gatike urakoze cyane ariko nyine abenshi bafite nk'ari no kugira ngo be muri payment sinze kubyitsaho cyane ntarengera nkakora nago tuzindi ingano ya gatike uko ibingana yego kwako nge ngenda cyabasha wenda gutega kagare yego eh kamapina abiri urakoze cyane niyo mpamvu rero nyimara kumva ibyo bintu nkamenya ko ngiye aho ngaho mfitemo breaking news ndasaba kugira ngo buri muntu wese uzi ukakurikirana umugabo ute andebe ijisho ryiza ni ngiye kuvuga aha ngaha bya gusupportinga cyangwa se bigasupportinga umuryango wawe cyangwa se bigasupportinga na wa muntu umva gashaka kujya gukora umurimo w'iteka iteka ntago uzabura abantu bakurwanya mu rusengero iteka abantu babona inyungu yose ubona mw'ibyo bintu byawe ntago hazaba ari umwe ni benshi bazabona kubera ko bashaka kugira ngo nawe mw'ubwo buzima nta muntu wanga kugira ngo ajye kuri altari avuga ubwo butumwa ku gatotesha niyo mpamvu ngiye kuvuga rugagi nkamuhera hasi ku butaka for scratch ntago ndi buzamukira umwe bya 2012 ejo mubonye ejo mu gitondo ndagira ngo dutangire hasi ndakumva wamfura urakoze cyane uyu nguyu rugagi rusengero rwa mbere avuga ko yashinze amakuru amaje gukura neza ku muhanda ahangaha bambwira ko rusengero rwa mbere yashinze yarusunze ahangaha kwa mutwe ni mu myaka hashize igihe niko kuri kabisa buri hari nka ryari kiragi cyari ikoze kwa kwa gutyo na 14 na 6 urakoze cyane umva kiragi hena ari umutangiza yego amakuru yambwiye yuko urusengero rugagi yashinze ikintu cyatumye bigenda kura kunga kava ntago ari by'amafaranga sibyo ko abantu batarakizwaga ahubwo abantu bakunze ubutumwa bwiwe n'ukuntu yigishaga ijambo ry'Uwiteka haza kubamo ikibazo ku rusengero rwaje gushya yego icyo kintu uracyumva aho kandi ukitondere neza hamaze gushya ntihabuze abantu baje bavuga yuko ngo urusengero rwa rugagi ngo abadayimoni ngo bajemo birabintu ngo bikagende kuri akuntu ubwo twikije ku kintu cyo bita ngo hete urwango ntago ari kubona mu isura neza ya rugagi wariwe kubera ko nawe ni umutangiza arashaka kugira ngo abanze reka abantu ko yashobora ibyo bintu ubwo kiragera amaze kuva mu cyo bita ibitwara bavuga ko ni ibintu bya leta bumvise ko babijemo bavuga ibyo gutwara kandi uriya muntu ko yaratwaraga urumva byari akazi icyo gihe kari akazi kandi kari akazi mbwira ngo nshime n'abantu bose bakora military akazi ko muhanda urumva mbashimira akazi bakora ni akazi gashimwa n'Uwiteka kandi gashimwa n'abantu kubera ko muri bibiliya haravuga ngo vuga ngo banagakora neza cyane urakoze cyane baravuga muri bibiliya ngo iby'Imana muhi Imana n'ibya Kayizari muhe Kayizari iki kintu ntabwo ukizi yego urakoze cyane niyo mpamvu nshaka kugira ngo buri muntu wese uzi yuko wumvishe aya magambo avuze kuri rugagi nuko yamaze kubona yuko iby'isi agomba kubiha iby'isi n'iby'Imana akabiha Imana aravuga ati ngiye nemere kugandukira Uwiteka ajya mu rusengero ariko abantu benshi bitewe nuko bazi yuko ngo nta muntu wakoze akazi ka leta ngo wajya gukora umurimo w'Uwiteka kandi nabonye n'umuntu wacu tuma twishima mu rusengero narabibonye na foto ni ukuri kw'Imana Uwiteka ni mwiza se kuba umuyobozi bivanaho ko umuntu adasenga se oya nyine hari ukuntu buriya ziriya si wabonye ko ejo bundi habaye n'igitaramo cyo gusengera igihugu ye nyine biriya bintu ni byiza byatari bayibona narukire yego kubera ko natwe dushaka kwibona mu ibyo bintu dushaka kujya tubona impamvu ni niyo mpamvu n'abayobozi iyo tubonye hari ahantu turavuga ngo ni byiza kubera ko igihugu kiba kiragiye amaboko mazima abantu bumva bizera bazi icyo bita akababaro bazi kubabarira ni ibintu byiza cyane ni kugira ngo nitse kuri cya gihe cyo kuba wabonye umuntu usenga mu rusengero kandi ari umukozi wa leta ntibigutere ikibazo uwitwa rugagi urusengero rwo rumaze gushya amakuru utaramenya we yatangiye gushakisha uburyo bwose abantu bamuvara icyo gisabo kivuga ngo abadayimoni barimo aramushinja ibyo bintu ntibyavugwaga ndarahira yuko abantu bose banzi neza akavukira urugagi ntago turahura rugagi ntago turahura ariko uyu rugagi nawe hari utuntu numvishe ku mpande sindibuze kutura kuvuga ahangange murabizi neza iyo mfite amakuru umuntu uri murandya ntago uri akabati kabisa urakoze
Nyagasani. Sorry. Urumba. Urusengero rashinze rwa kabiri aho nagiye kurushinga bitewe nuko abantu bamwize bagakunda ubutumwa bwiwe ni mu mugi. Yego sha. Ibyo nuko byo byo bintu. Ajya gushinga urusengero mu mugi. Abantu baraza barabikunda. Ashyiramo n'udushya. Ashyiramo n'udushya abantu bakajya urakoze cyane. Akugishye mwiwe muri injiramo ndakwinginze zamuka. Nyamuneka ashyizemo udushya. Maze abakristo bakaza. Batangira kujya barya na saa sita akabategurira ranchi maze urubyiruko rushyiraho n'abakobwa yego nibwo agiye kuruka abona hajemo na wa mugi w'abantu nshaka kugira ngo nitseho baba stari uzi icyakurikiyeho se nuko ibiryo byatangiye kugenda bishira cyangwa se amafaranga abura batangira kugenda bamuvaho gake gake oya ntago ndagira kugira ngo igitangiye kujya kuri conclusion n'iki kintu ntarakivugaho mfite impamvu ndashaka kujya nerekana abantu ukuntu abisi bateye abantu musobanukirwa ibi bintu iyo tuba turavuga umurimo w'iteka tuba turi kubaka kandi noneho mu menshi kintu buri rusengero ruba ari mu cyo bitanga amawenije ni imiryango iba itegamiye kuri leta ariko ikora ibintu byubaka igihugu ubwo ari cyo bita non profit business organization yego sha ako kantu unaze mu ndi niko kadanje twikomereze ni ibikorwa bifasha leta kandi nta n'inyungu babigiriramo kabisa ariko ikirwoba kumenya n'ikimwe nuko leta hari abifitemo akaboko umucyo bita ngo iyo bagiye kureba ibyinjiye urumva n'ibyasohotse leta igenya abantu bajya kwifata cyangwa ntibajye kuko leta irimo hari ahantu niyo mpamvu usanga leta igomba kuzigakumira ikavuga ngo urusengero rurimo rurazamo abantu rutiriho amabati ashaje mushyire amabati mazima kugira ngo umuntu atazanyagirwa ugasanga arwaye za malariya ni byiza abantu ikintu rugagi yakoresheje terime nziza navuze yahamagaye abakozi bakora ku maradiyo ahamagara abantu bakora iki gihe mw'ibyo bintu by'imigendetemo imyidagaduro abantu benshi kugira ngo bamuganikire bamurebe biranakunda gira umugisha kuko agiye kubona abona abantu benshi bagiye bazahara ahantu ngo nagira nkubwira abanyamakuru benshi barimo hari abakomeye wagenda basanga mu cyo gisata ni ibintu byiza kuko urabonaga umuntu nkawe kuvuga ati wenda muhire se muhire yabafa yibye amafaranga menshi abantu ntabwo yasenga ukajya kubona ukabona mu rusengero arimo arasenga urugero fata urugero rwa makaca uyu bahati makaca imihanda yanga ntabwo yizengereje nubwo n'abanyanga bavuye ngo yavuye mu musesengu uziye kuri kuvuga ibintu ibaze ngo ugiye kubona nk'uko ukabona urumva umuntu bitafata ku mavuta umunyu mu rusengero muri kumwe ni ibintu yakoreye abantu sibyo aba ari ibintu byiza ni ibintu byiza kubera yuko iyo n'igitekerezo urugagi yagize aravuga ati reka muzane n'aba bantu bafite umubare benshi w'abantu bakurikira njye ndemera muzanga icyo munsaba ndakibaha bazi neza ko abasitari badasenga yego noneho nimuza ba bantu bakunda bazaza kubareba no musengero nanjye mbonereho abayoboke ubutumwa bwiza yego ntimukibone nk'ikintu kibi kubera ko iyo ni strategy kuko hari n'abantu bavuga ngo mbese utuye kuba ariryo ngibyo abavuga ngo bajya mu bapfumu kubera ntabwo ubizi mfite ibindi zo kubwira ngo muraza gutungurwa twagiye kubonamo tubona abantu ba DJ Bob urumva na Just Family yose yarashiriyeyo urumva na Theo bose babireba nuko nguko bari baragiye kwa rugagi bose gusengerayo urumva wabangana abariri paka urumva uyu nguru afite ikiganiro gikomeye cyane mu Rwanda ahangaha mu mwaka wa 2010 kangahe za gatandatu gutyo guki za gatandatu gutyo kera giye si kuri vugiye by'umutsinge za kera se yongaho yari yavuye kera zamuka za serebuzi magazine yego za 2015 gutyo na gatandatu urakoze cyane kirajya abantu bose bajya kwamaza muri kera kiganiro cyariri paka ntabwo ukizi yego abantu baragikunda kera kiganiro rugagi igira igitekerezo cy'uko agomba gufata umuntu nk'uwo akamujyana mu rusengero rwiwe abantu bakaza kumureba bitewe n'uko ibyinshi akora wenda byanamuhindu akazajya avuga ubutumwa bwiza no mu biganiro byo akora ariko se si byaje kurangira tubonye ngo asigaye ngo asenga ceceka ngo ubwire ibintu utaramenya n'ikimwe wagiye kubona n'abantu b'abamisi mubabonye mu rusengero bitari bisanzwe ubwo ndavuga abantu nk'aba Josiane urumva nabo mwagiye kubona musanga hari ahantu nashandi utamwibuka utamwibagira urakoze cyane kubera ko nakira kintu yewe barakivuze kira kintu kiwe kikamba urakoze cyane kubera ko rugagi hari ahantu yari muri ara maboko ashaka kugira ngo agarure ariko abantu bayibona bite nuko ibyo bintu byarimo barazamo abantu benshi babikurikirana insengero barahazamo ikintu bita ishyari ufunge full stop ahantu insengero bite nuko abantu bazamo ishyari hakazamo n'ibibazo nta muntu ugeze wizera rugagi kubera ko niba rugagi umunsi wenda ese tubaze nk'ubu ngubu mbonye nambara inkweto zishaje ejo ukambona niho ndambara inkweto nzima ntabwo wagira ikibazo leta niba zantu kuri uwo mufungo uhita uvuga ati abantu barangabura neza ari kuba neza kandi iteka no muri ibe aravuga ngo nta wanyizenga akene bibiliya birimo ibyo bintu nta waje iwanjye ngo azabwirirwe kubera yuko ubuntu bw'iteka nabwo buragutunga muri bibiliya aravuga ngo umuntu ntagatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo y'uwiteka amen awamfura we ibintu muri bibiliya birimo kuko ugenda gukira nanjye ndasenga oya nibyo
Ako se kugivuga ibyo musenga. Amagambo uvuze rwose ngaranyubatse. Uri kunseka kandi nukuri ku bintu n'ibyo. Wewe uvuga nibyo rwose. No mu minsi ya nyuma abantu bazajya bavuga izina ry'ubuteka babeshya. Niba mu mitangarukira aba bantu bavuga ngo urumva ibintu rugaje wende yakoraga ntago byari byiza. Kora ko bafite abandi bari. Ngo ni mutavuga namabuye azavuga. Urakoze cyane. Subira inyuma rero wishaka kogeza. Ntago ndi kogeza hanga simace. Yego. Muhire impamvu z'ibi bintu n'ukugira amaze nkwereke ibintu rugaje yakore societe nyarwanda. Uyu ntago ari mu rwego kuva muri societe nyarwanda ngagenda menanzwa. Impamvu iri kuza muri ibi bintu mwagiye kumva umva nkwaje batimakaca. Batimakaca ibintu by'amarozi bye ntago abyumvishe. Cyara twarabibyumvishe. Amakuru namaze gukura nuko bambiye yuko igiye batimakaca. Avanga akageje hagisenye. Yabagari ku mwana ugagiga agiye kumusengera. Zagisengwe ntago bigiye by'ubupfumu nibiki? Agiye mbyumva mu makuru. Ibi nta muntu azangaga bikubwire. Bitewe nuko ikiganiro batimakaca yakoze, urumva? Ndakubwira ikintu cyagiteye, urumva? Ngo kujye gusengera ahantu ngo buriye ngo bitarugagera muhaye ngamadorari ngo 300. Icyo aramwemerera. Icyo gihe. Urakoze cyane. Batimakaca mwemereza 100. Ngo ne bari 100 yabamuhaye. Byonyine. Ni 300 ni 300. Niba numvise neza. Abantu babizi babimbwira ibyo bintu. Batimakaca n'abakoze ikiganiro avuga ukuntu ajya kura rugagi akamwihisha. Kubera ko amafaranga atamuhaye. Batimakaca bimurenzeza kuri YouTube. Aza kuvuga ibyo bintu kugira kundame nanze. Urumva ibyo bintu nakubwiraga? Showbiz nyarwanda uvuga ukuntu yangiritse. Harimo haravamo abantu bakaza gusenya bya bindi abantu bubatse bahere hasi for scratch. Ubwo ndikubwira kuri babandi kubwira batasiba kugira ngo wazane ibyo amaroze. Urumva? Aho harimo ikibazo gikomeye cyane. Gisubira n'inyuma banze urebe neza impamvu gikavukiye na janga. Niba nyimara kumva haje mu bantu babahanzi babuze icyo bakora. Bamwe wumvishe no mu bintu by'uburozi. I just family kuvuga hanga yazimye kagenda nka nyomberi. Kuko arabastari benshi bari mu ibyo bintu wabonye mu nsengero bari mu harahantu. Aka kanya baje mu cyo bita menance kugira ngo basenye urusengero. Bavuge nawe umuntu. Ndahita nzamo ngo ni darape. Uyu Scovia rero nimo mundaza kumwitsa mvuga ngo ibikorwa akora ibyo aribyo byose harazamo ikibazo. Urumva? Harazamo ikibazo. Muhire nyumva neza ungandukire nanga kugira ibintu. Nkingurukira abantu basonekirwa ibintu. Uyu rugagi. Yakoze ibintu showbiz nyarwanda ariko abikora acije muri babahanze. Badasengiye batumva niyo wabahereza ijambo ry'iteka baryumvira rigahingukira. Akibizera kugira ngo abereze ibyo ngibyo byiza ibaze ko bamucaga n'amafaranga. Ese uterezi kubeshya? Uyu mugiye kuryama ntago musenga. Ubu ntago musenga. Wowe uri kuvuga ibyo ngibyo baguhanura iby'ikamba. Iryo kamba ntago byarangiye uribonye koko. Nubwo ritari ryo mu Rwanda. Oya ariko turagendera kuryo mu Rwanda. Oya ndashaka kugira ngo byinjemo abantu bisobanukirwe muhi. Byinjemo abantu bisobanukirwe ibyo bintu. Kubera yuko abantu batazi ibi bintu bashobora kuvuga ngo ngende ndabeshya. Bisobanuri. Bisobanuro. Oya ikintu nibuka neza cyo nuko uri ashanita yasengeraga kwa rugagi n'ubundi iza kurangira mujyanye imbere nyine ku ruhimbi. Urakoze cyane. Abumbwira ati ni wowe nabonye urimo kwiyamamariza kuba Miss Rwanda. Yego. Ubwo rugagi nawe aramubwira avuga ati yego ati ni njyewe. Ubwo rugagi aramubwira ati rero ngiye kugusengera kandi ibintu bizagira ute bizazana amavuta. Urakoze cyane. Amaze kumusenya amubwira ati njyewe ndahanuye rwose. Yego. Ati mu izina rya Yesu. Rya Yesu Kristo. Ati uzaba Miss Rwanda. Urakoze cyane. Maze abari bari aho bose ngo kace kace kace. Urakoze cyane. Nyuma yaho rya cyakurikiyeho nuko Shanita yaje gutwara ikintu kitwa ngo ni Miss Popularity. Urakoze cyane. Ikamba ryahabwa umuntu wagize ute wakunzwe kurusha abandi. Urakoze cyane. Wamenyekanye mu gisata. Yego. Yego. Icyaje gukurikiraho nuko bahise bahamagara rugagi. Yego. Ati rugagi ibi bintu urabivuga wiki? Yego. Rugagi yararuciye ararumira. Urakoze cyane. Rugagi yaricuye ararumira yanga kugira icyo abivugaho. Yego. Hadashize igihe gito yatwumva Shanita ngo yagiye ngo mu marushanwa hehe ayo hajemo na bya bibazo by'imodoka. Yego. Nashaka kugarugira ngo ngarukeho. Yego. Shanita bagatwaye iki? Igikamba nabwo. Atwaye ikamba nabwo bahita Irihe ikamba rihe? Ubwo ni rya Miss What nyine byongereho hejo ariko yatwaye ikamba. Yego. Ubwo rugagi niwe yahise avuga ati ibyo navuze ati by'Imana yagize iteti birasohoye. Urakoze cyane. Ndashaka kugira ngo ikamba nuribonye. Ndagira ngo nsobanure abantu neza abanze basobanukirwe ibintu. Rugagi ntago atanga ikamba. Ubu nubwo Uwiteka yamaraso y'Uwiteka kuriho rugagi bakabimwereka. Yego. Ubwo uraba yabibonye nyine. Ashobora kuba atazi igihe bizasohorera. Gusa ariko bikaba bizasohora. Kandi byavuze byarasohoye. Niyo mpamvu ndi kubwira ngo mbere kuvuga ayo magambo uyu rugagi mbere rwanze kumwitsa akavuga ngo ni inkozi y'ibibi. Sibyo? Ibyo yakoze byose ndabaza gutondora ibintu byose abantu batavuze angaha. Ubwo ushatse kuvuga ko isezerano ry'Imana ritinda n'irihere.
nicyo kintu bivuga ntago ibi yakubwiye we yabi ari wajya kwitanga ahubwo yarabibonaga mu mboni ziwe bitewe nuko umuntu yaguhanurira ababona ibintu kuri wowe ubu nta muntu aguhanura kuraza ko accident kanika kubaho nje wose yabibonye nje hari abantu nje twaga turi kumwe nkimara kuva imodoka gati mwanura nabi bamubwiraga kajyana n'ibyo imikino kubera ko ubuntu bwo witeka abantu musenga ngaha kuri maisha mugira ikintu muvuga nabonye mukunda kureba ibigano by'indaya muve mu ibyo bintu tujye mu bintu by'uwiteka abantu babyumve kubera yuko iyo ubuntu bw'uwiteka wageze mbona abantu benshi satani aza akabakubira amatwi mukirukanka murajya hehe ijuru ryatabaye nyine ntago ndikavukire ngiye ndikavukire ntago ndi pasteur niyo mpamvu ngiye kugira ngo umbwire ibintu icyo gihe utari kumva ibyo bintu ibyo nimaze kubasaga mu Rwanda ngaha ubitwa batimakaca yaje ahangaha yisanga muri internet arimo ntabiko bitarugajya pay attention ku kiro cy'amafaranga ntago ari ibindi bintu byabaye rugagi nakubwiye n'impamvu yari yarabahambaga aba bantu abanyamakuru bose bazagamo hari ahantu bagiye wanyomberi bagenda babura bitewe n'uko amafaranga ngo n'ibiryo byari bavuga ngo bari kugira ngo rugagi isige igikundo mu bantu rugagi iri kuvuga uko nguko nta nubwo nzi mbivuge kuko ndaje nkurekura umuriro mu kanya nawe uya ngo naza guceceka rero nge nakubwiye gusuko nteye ntago urakabati yego icyo utari kumva ni kimwe nuko rura rusengero haje kuba ibibazo by'uko nyine urumva leta imaze kubona yuko leta n'umubyeyi imaze kubona yuko biriya bintu atari neza urusaku n'iki n'iki baravuga ati turashaka kugira ngo ushaka kuntu uhindura mu rusengero yarujyanye hehe niba uhibuka neza ahantu minyoni asiga akora ubu ngubu ni hehe minyoni asiga akorera siyano kimihurura ataragiye hariya kimihurura ahantu yahise ajya minyoni yamusimbuye ntabwo mwibuka neza ntabwo ari mu hoteli ntabwo ushaka kuyivuga iyo zina uravuga cyangwa ajya mu rusengero muri serena none ugushaka kubihindura kutari kubihindura nta bantu bagiye bakamusangayo hari ahantu bivuge bivuga abantu basobanukirwe yuko urumva rugagi nyuma y'aho abantu bose banze kugira ngo bamuhereze ibyo bamwumve bamuhe amatwi uwiteka yamuhaye igikundiro ahita ajya muri serena birangiye ajya muri serena kandi abantu bishyuraga za miliyoni bakanatura kandi byarangiye igite uwiteka amuhaye cya gikundiro abantu batamubonamo izindi nsengero zimwanga zitavuga ukuri nk'uko iwe babyanga ibyo bintu biranga sinatambitswe njye ntago ntamira mwumve ibi bintu ntago uzi no kumira wowe umva ngo ubwire iki kintu muhire ikintu utarumva ni kimwe uyu rugagi imana yasize igikundiro n'amavuta yayo abantu batangiye kuvuga ko ari iby'amarozi icyo kintu abantu bakitsaho bavuga ukuntu ngo abantu ngo bature amafaranga menshi ibintu biranga biradogera ariko uwiteka akomeza kumusiga igikundiro kugeza ubwo ibintu rugagi yakoze ntago wabyumva ibaze ko izo ONG zose zari ziri mu Rwanda udushami muri district kwa kurusanga urumva izi non profit business organization ziba zihari supporting leta rugagi ari wari uzihagarariye hano mu Rwanda kandi bidasiba kugira ngo abantu bavuge ko ngo yibe amafaranga yabo banafasha yego sha izo non profit business organization zatangaga amafaranga cyangwa se inkunga ku bantu b'abakene rugagi ni wari uzihagarariye mu Rwanda abantu bakavuga ngo arabiba nta n'imodoka y'icyo gihe ntabwo yari akagira imodoka mbigusobanurire nisoga yibaga yajyaga nicyo kindi kwibaza nanjye abantu batashaka kugira ngo bavuge wese ko uri kuvuga aya magambo banze ujye muri story y'umuntu banze urebe neza sindi kurwanya ibikorwa byawe wenda gushaka ubucukumbuzi washatse kavukire konza kuko ndaje urankira he izi mbuga nkoranyambaga zose mutangire murebe ibiganiro byanjye mwumve yuko ngiye ibyo ndi kuvuga aha ngaha aba bantu mushaka kujya mubone muri kotembi twabonye saba aha ngaha bamwirukankana tubona nenga ngo yari amuvuga amagambo mabi birengaje ibyiza yagiye akora tubona yagwa mu turumbura aha ngaha birengaje ibyiza yagiye akora nibyo nta muntu w'intungano uri muri showbiz nyarwanda ariko ntiwibagirwe yuko yakoze n'ibyiza wagakwiye kuzana nabivuga nabyo niyo mpamvu rero ngiye nje kumena umuceri aha ngaha mvuga ibyiza byawe nkana guturumbura ceceka wiseka muhire ceceka abantu basobanukiwe bashyire ku mashyi barebe ngo uyu muntu ni uwo gukundwa cyangwa se ni ukwangwa kujya hari ugaceceka ukishayisha ntabwo bisobanura ibyo bintu niyo mpamvu nakunze ngewe rugagi kuba yaje agakora biriya bintu akavuga ati ibi bintu ni gutyo n'ubwo yagize ishyamba ryo kuvuga ngo agucaho iteka ntabwo nagakunze kari akantu ariko nibyo kubera ko akwiye kuhaguruka akazi akavuga ibintu bari bashaka kugira ngo bazere by'iterabwoba ngo polisi ngo ko yakora akazi ngo kuriya ngo biriya bintu by'abantu mu hosting aha ngaha bakaza bavuga amagambo asenya bagira bakanyisha aha ngaha mu Rwanda aha ngaha Rwanda ni urwa papa we u Rwanda rugengwa n'amategeko niyo bari mu polisi ndetse n'abapolisi ujye ubona bafungwa bitewe n'uko bafashe bari gutamira yego mu Rwanda ntabwo bemera abantu batamira ni uruswa ubwo ngubu rero nkurenge ndamubwira ngo cunga ururimi rwawe kubera ko ibyo uri kuvuga aha ngaha ngiye afite impamvu ndi gutuma avuga ibi ngibi iyo ukoze icyaha uragihanirwa icyaha ni gatozi
muhira umva iki kintu yego sinca kugira ngiye ndwanye umuntu numwe ahubwo ndashaka kugira ngiye nkwereke ibintu taramenya kiragihe nibwo yagize umugisha w'abantu bamwizereyemo izitsengero uvuga ngayo boya kakanya no maravuga ngisengero zose ngavuga ngo yahisaje he ase zamuka ibyo bintu byo babivuze ngo bizamuka ibyo bizamukemo bizamuka ibyo biruko ko babivuzeho bivugwa yuko zino nsengero yitwa ko kano kanya shumye cyangwa se yego aragiye aragiye yego bivuga yuko ari zo umunyakenya ndetse no mwayi ni no modoka nshyashya yarangira uko yitirirwa ngo ihenza agendamo niko kuri iyi modoka afite atwara niyo bamuhaye amakuru namaze kuyamenya bambwira yuko iyi modoka nari nka gift bamuhaye kumuhera gift meze kuri akuntu nuko yamara kubona yuko uyu muntu ushaka gukora umurimo w'Imana kandi akaba ukunze yaratangira hasi hejuru ashaka kugira ngo akunda agaragaza yuko ubiteka ari nyina imbaraga nyirushobozi urumva abantu babyanze aravuga ati ngenda gukunze mbonye imbaraga zimuri wowe ngo uhaye imodoka ijye witwarira kandi uyigendamo nkawe abandi nago batinye kuza ngo avuge ngo ngingingo ni ryategeka usanga ngiye baguhaye ngo ibintu by'ubupfumu ngo baguhange itegeko ugenderamo ntago baje bakabyitsa ibyo bintu ntabyo uzi yego kugira ngo ukunde avuga ngo ni za kanuni ngo bashyira ngo kugira ngo muregene mirongo ngo yapfumu ukuntu ariko ibyarangiye n'undi witeka musi igikundiro haba haje rero bita Scovia yikije kuri iki kintu ubu ngo twazamutse ngiye kujya muri ama breaking news yanjye ndagukubita breaking news mwangaha abantu narugaje ntazi ukuntu nayimenye gusyonzi cyo nuko ariko kuri amakuru amaze kuyacakira abantu mu ndebe ijisho ryiza mukundu nsengero abantu mujya mutsenye mujya gusenga ntumve ko nje kurwanya hangaye ibintu uyu Scovia ko yavuze bira ibintu byo tubari n'ibyo byose akora arantu ni wa mujyo w'abahanzi nakubwiyemo buri abahanzi bafite satano babamo ukunda kugira ngo ikintu cyose kibe muri show business nyarwanda hangaye baje bangiza bavuga nabi bashaka kugira ngo harabike mwabonye abantu benshi bagiye bakora ibintu hangaye byiza bakaza bavuga ibintu bibyabo kicuna kicijo nacyo mucyumbe sino umunsi umwe ni giye kirekire gishize mvuga ibyo bintu aba bantu ntaga ari ntungane ntibashaka no gukizwa bameze nk'ari gatumwa kandi none ugasanga abahatima gacaho nimo aravuga amagambo asa ibiganiro meze gutya urumva byarangiye ngo batamitswe iyo ni breaking news yanjye muhaye bwa mbere uyu bahatima gacaho ikiganiro nakoze bwa mbere nagishatse ndakibura ku mbuga nkoranyambaga amakuru mfite breaking news bivuga ko ikiganiro mahatima gacaho cyose yakoze avuga nabi rugagi ngo rugagi yamwisha gikura kuri cano iki kintu si cyambere nkubwiye ayo makuru abantu barafite hanga mu Rwanda ntago ari bushaka kuyavuga kuri internet hanga bwa kabiri twagiye uyu rugagi amakuru amaze kumenya nuko aka kanya kwitaba telefone breaking news yabyanze kwera kare vuga abanyamakuru mu mora mutera ubwoba ngabaha amafaranga bamuvuge neza ibyo bintu warubize ntago narimbize uyu rugagi rero niba afite nibindi bibari marahisha yakano kabari kuvuga ko ari impande yiwe ngundise ngiye byose biri wango byose ngushiye kugesha kucengero nubundi nta hantu ngiye bitabaye nese urageye ngurusenye nagurwa to na kabari ese ubundi Yesu yaje guhindura abantu beza cyaje guhindura abanyabya kuki rutabimenye yakabaraho nga uramburanya urinde kora kizisenge zose uri kubona hangaha zikuye kuba ziri impande tubari abantu bamenye ibyiza bw'ubiteka urumva niba ushaka kugira ngo akari ibyo bintu ceceka ngubwire Yesu yaje gusemje ako kuki mushaka kugira nk'abantu beza oya nibyo mu nsengero byabayeho niyo mpamvu nje kukubwira ngo niba uzi yuko uri umunyabyaha ibyabya bizajya hanze uri kwishahisha nongera nitsa ko uyu muntu Scovia ibintu byose akoze ibitangaza bikuru atangiye gushima ako iki cyo kugira ngo uharasinga umuntu uri kogoga ibihugu hanze nemvusha rero bavuga ngo ufite n'ukuntu ngo ufite ngo ibiri bya gisirikare muri wowe ngo nabantu ngo uri miryango respect ndagwa n'amasari ngende kurutu nta ndikira kimwe ngira ariko byuvuga ikintu ibintu byiteragwa mu Rwanda hanga full stop ntabwo ibyo nikora muhire rero niyo mpamvu agira ngo abantu bakunda ibigando byanjye urumva yego rukurutuwe ngiye ndeka kugira ngo urumva ngiye meze nkaho ngiye kugira ngo ngiye nzoguye ngushima abantu ngo meze nkaho ndi kujya ku ruhande rw'abantu bamwe uyu Scovia ibyo akora urumva ni umugabo itangaza bakuri iwe kandi narugaga ibyo rero barako ni kugira ngo akunda atange umucyo ku bantu abana support nzere benshi abagiye aremera akabemera ubuzima ari ibintu byiza mpaca kugira ngo abantu munde bijisho ryiza numve ko naje kuri kote y'umuntu numwe ndi kugira ngo ngire ahantu ngiye ngo nitsimba ahantu kandi ni kugira ngo tugendeye mu mirongo migari igihe gukidusaba yego nicyo nabivugaho ah bibutsa yuko kano kanya turi mu nyakawanda kuri Urban Breeze yego aho bagufitiye services zitandukanye zirimo nka sauna ndetse na mashani ndetse na steam yego ese bakaba bafite promotion yo kushobora kwishyura amafaranga angana n'ibihumbi 10 byonyine yego ukaba wahabwa sauna na steam igihe kingana n'ukwezi kose n'amafaranga uhawe kavukira nawe numwe mu bakiriya bimena aho nimero yabo telefone yize 0794296986 urakoze cyane ngiye urabizi nkunda kubabwira ngo mugende mujye kuzi entertainment mukore subscribe nimero yange ni ya yindi 0785
99 88 32. Urakoze cyane muhire. Ndagushimiye cyane Kavu. Urakoze cyane muhire.